Mwizina Yumwami wacu Yesu Kristo ndabaramukije. Mwiriwe. Ntabwo ndi butanga ubuhamya. Kuko ijambo bucura yavuze yari ririmo amateka ya Pastor Mpyisi ariko kandi yari ryuzuyemo ubuhamya. Nta kindi nakongeraho. Ijambo Diana Mpyisi avuze naryo yari ubuhamya bw'abana be abuzukuru be abuzukuruza be nabyo birahagije. Yewe ndavuga ku tuntu dukeya cyane reka mbabwire iminsi itatu iheruka. Pastor Mpyisi yari amaze igihe kirekire arwaye. Navuga ko umwaka wose ushize ntabwo yari ameze neza. Na mbere yaho yari yaragiye Nairobi amara igihe kirekire Nairobi Hospital. Ni we wasezeye Nairobi Hospital. Rimwe yari ari kumwe na Martin Nairobi. Martin aza kumpamagara ati muze yavuze ngo ngwino. Nawe tekereza umusaza wawe ari mu bitaro ari kumwe n'umwana we, none umwana we araguhamagaye akubwiye ngo muze, aravuze ngo ngwino vuba kandi. Mutekereza ko natekereje iki? Yari biri hafi kurangira nyine. Ngira ubwoba mbaza Martin, ni Martin mbwiza ukuri? Nanjye nitegure. Martin ati umuze ameze neza. Are you sure? Kabisa. Okay. Ndaje. Ndagenda ngeze Nairobi njya mu bitaro nsanga kuko muze ameze neza araganira. Ariko n'imbaraga yagerageza kwishyiramo yararembye. Hanyuma arambwira ati rero mpamvu nguhamagaye ndashaka gutaha. Muze urashaka gutaha n'uku ngugu umeze? Ati ndashaka gutaha, bwira aba baganga baze ubabwire ko nshaka gutaha. Yo Pastor Mpyisi rero yishyiragamo ikintu no nta muntu ubanza Imana ariyo yonyine yabihindura. Nta muntu washoboraga guhindura ikintu muze Mpyisi yamaze kwiyemeza. So ntabwo nayo yaragije guhangana nawe. Nahamagaye abaganga be ndababwira nti nimuze. Baraza tugeze mu cyumba Pastor Mpyisi arababwira ati uyu ni umuhungu wanjye aje kunyura. Abaganga bati agucyura ate? Ati ndashaka gutaha. Abaganga bamwira yuko bidashoboka. Arababwira ati murambuza gutaha, nimubanze mumbwire ikintu kimwe, muri mvure maze nkire ndeke gupfa. Abaganga bati ibyo gupfa ibyo ntabwo ari ibyacu. Ati niba rero mutari bumvure ngo mbeho neza mureke ntahe ntacyo mumariye. Hanyuma arambwira ati Gerard rero sinshaka kugwa mu mahanga, mureke dutahe. Mubwira abaganga nti rero nimutegure ibikenewe kugira ngo mumusezere naho ubundi mwigerageza kugira ikindi mukora. Basanga koko muze yamaze kwiyemeza yuko agomba kugenda
bakora byari ngombwa koko tuva mu bitaro tujya mu hoteli aho yari acumbitse hanyuma turataha ariko twatashye atameze neza ndetse n'indege yari yanze kumutwara batinya yuko ashobora gupfira mu ndege icyadukijije nuko yari indege y'u Rwanda Rwandair. Fortunately, umusore wari uhagarariye Rwandair Nairobi ndagenda ndamusanga mubwira uwariwe. Ni Pastor Mpyisi. Okay, reka mvugane n'abanyobora. Agarutse ati babyemeye ariko nuko ari Pastor Mpyisi. Dufata indege turataha. Mu byo Edison yavuze yakomoje kuri za Bibiliya. Reka n'icyo ngira icyo nkivugaho kuko cyatangiriye aho ngaho. Ubwo tuvuye mu bitaro tugeze muri guest house yabagamo arambwira ati mugende mushake ikayi n'amakaramu. Tutazi impamvu ati ndababwira impamvu mugende mubizane turagenda tuzana ikayi n'amakaramu ati jera icaraho ngafata iryo kayi n'ikaramu tangira kwandika atangira femiye kanaka kandi uko avuga femiye azi umugore n'umugabo azi n'abana ndandika ijoro ryose twanditse uwo mugoroba amazina 350 arangije ati rero ubu tugiye gutaha yewe nta minsi mfite aba bantu bose uzabahe Bibiliya ntangira gutekereza ubuse yewe ntabwo ndi umupasitori abantu bazajya kumva ngo Gerard ariho aratanga Bibiliya ngo bazibaze iki narabyemeye ariko nari nzi ko yewe ntazabishobora nari nzi ko ntazabikora noneho tukira ati kandi nimpfa abantu bose bazaza kunsezera baza uturi kwiri bazaza kwirimbi no mu ikanisa bose uzabahe Bibiliya ubu mwese nakagombye kubaha Bibiliya ayo mashyitsi icyo muyakomeye kuko ntabwo ndi Pastor Mpyisi noneho anavuze ngo abantu bose bazaza kumperekeza uzabaye Bibiliya na ya doubt nari mfite ubwa mbere noneho yikubye kangahe kabisa ni okay mzee sawa ariko pe nari nzi ko nateze kuzabikora tugeze ahangaha hanyuma y'iminsi ibiri Pastor Mpyisi atangira kugarura imbaraga hanyuma y'icyumweru yarameze neza kabisa atangiye kwakira abantu aganira n'abantu n'abanyamakuru batangiye kuza kuganira nawe hanyuma tijera atuzi icya kintu nagusabye uri hari turi Nairobi yuko uzatanga Bibiliya ndumva mfite imbaraga zihagije noneho reka ntangire nzitange igihewe ubabwiza ukuri ureba uburyo yari ameze tuva Nairobi yewe na Martin twari mu ndege twazaga tuvuga tuti ukuntu ameze namara icyumweru azaba yihanganye yewe ntekereza yuko Pastor Mpyisi ni Imana yamwongeye iminsi kugira ngo atangire icyo cyifuzo cye cyo gutanga Bibiliya ubu twamaze yatangiye mu kwezi kwa gatatu k'umwaka ushize
uyandika amazina yabo bantu twari twaramaze kwandika tukajya kugura bibiliya amafaranga ya amafaranga bamuha ya menshi nabwo ari menshi yose yajyaga muri bibiliya noneho amaze gutanga nka 300 abona abantu batangiye kuzikunda cyane noneho atangira kunsaba nayanjye ntabwo nashobora kumwangira so tukomeza tugura bibiliya dufatanyije noneho nibyo Edison yavuze muze ajya gusinzira yari amaze gutanga bibiliya igihumbi kimwe 300 reka mbabwire noneho ikindi kintu cyiza cyane ubwo ngubwo turi Nairobi mfite doubts mvuga nti sinteze sinshobora kuzabikora nuko ntari nzi naho nshobora gutangirira ariko ubu ngubu Pastor Mpyisi yamaze gufungura inzira ukuntu bibiliya zitangwa aho ziva n'ukuntu zitangwa ubu nange narabimenye ubu ni mwumva yuko Gerard yaguhaye bibiliya umenye ko yaturutse kwa Pastor Mpyisi Pastor Mpyisi yasinziriye kuri 27 hari ku isabato ishize uretse Yesu ariko ajya gusinzira hari hashize iminsi 3 araduhamagara twese abari hano I Kigali aratubwira ati rero mureke kungaburira mureke kumicyonwa nta kibazo ati kandi nubwo najya muri koma nimuzagerageze kunsubiza mu bitaro singishaka kujya mu bitaro na umuntu w'imyaka 102 akubwiye ngo sinshaka kurya sinshaka kunywa nimuzanjyane mu bitaro ubwo wowe urumva iki yari yiteguye yarazi neza yuko iminsi ye umunsi we wageze nta kintu twashoboraga gukora kuko badashaka kurya ntashaka kurya ntabwo twabimuzaniraga ntacyo cyo kunywa twamuhaye ahubwo yagerageje kunywa utuzi ariko akomeza noneho gucika intege cyane ariko twari twazanye umuganga n'ubundi wari usanzwe wamuvurira mu rugo yari ahari ariko nawe araho gusa ariho agerageza kumufasha iyo minsi 3 twese twirirwaga iwe mu rugo bigeze ku isabato masaa 9 duhari twese Pastor Mpyisi ngo yasinziriye kubona nyine yaraduteguye byatumye natwe tutagira gahinda cyane tutababara kuko ni ikintu twari tuzi yuko kiri bube twaje gutangira ikiriyo rero hari umudame w'inshuti yacu ufite a big tent hariya rebero ati mbahaye iyi tent yanjye kuko ndabizi abantu bazaza guherekeza Pastor Mpyisi ni benshi cyane niho twahuriye ariko mbabwiye navuze menshi amagambo yavuzwe muri iyo minsi 6 twamaze turi mu kiriyo noneho nakakababaro gakiya twari dufite uko bagende bamuvuga neza kandi ibyo bavuga ari ukuri no kubabara kwagiye kugabanuka kugeza turangiza ikiriyo kwa nyuma wacu w'abadive ariko kwa gatanu twayirengeje kwa gatandatu ejo no n'umupastor wabwirije ari buze kubwiriza ubu ngubu nawe yongeraho amagambo kuko yarazi Pastor Mpyisi barakuranye avuga amagambo meza cyane ndakubwiye twebwe nka famille ya Pastor Mpyisi twavuye aho ngaho ahubwo twishimye ariko dushima Imana
iyo niyo minsi heruka ya Pastor Mpyisi. Ibya Bibiliya namaze kubivuga, icyo nshaka kongeraho gusa nuko turi muri iyo komiti yateguraga iyi gahunda. Hari umudamu umwe yaravuze atariko abantu benshi bazana indabyo nyinshi kuri Pastor Mpyisi, indabyo tuzabura aho tunazishyira, ko tuzi ko ubu ngubu yatangiye uwo mushinga wo gutanga Bibiliya. Twabasabye aho kugira ngo bazane indabyo bazane Bibiliya. Twabivuze mu kiriyo umunsi wa kabiri w'ikiriyo, ntabwo twari tuzi aho bigana. Wende tuti nubwo bazane Bibiliya ijana nta kibazo tuzazitanga. Twapfuye kubishyira, hari umusore udufasha kubishyira mu makuru, naho nawe abishyiramwo kuri YouTube ya Pastor Ezra Mpyisi. Ni surprise, ariko hanyuma twaje kuvuga tuti noneho ni Imana iriho ikomeza ishaka uburyo twakomeza akazi ka Pastor, icyifuzo cya Pastor Mpyisi. Ubu ngubu mvuga hashize iminsi ine dutangiye icyo kuvuga icyo cyifuzo cyo kugira ngo aho kuzana indabyo muzane Bibiliya. Amafaranga nabonye kuri Momo Code y'abantu boreje amafaranga yo kugura Bibiliya, uyu munsi yarageze muri miliyoni 9. Ni za Bibiliya zirenze 800. Ntabwo dushidikanye yuko mu minsi ibiri itatu bizaba zigeze muri Bibiliya 1,000. None kubera ukuntu twabonye bimeze, none dutangira no kunguka ibindi bitekerezo tuti none se iki kintu ntabwo cyakagombye gushira guhagarikwa ari uko Pastor Mpyisi agiye. Ni kuki tutashaka uburyo kizahoraho? Ubu ngubu reka mbibabwire kugira ngo mwese mubyumve, ubu tugiye kuzashyiraho ikintu cyitwa Pastor Mpyisi Bible Foundation. Tuzakigaho neza, ni umushinga kugira ngo abantu bose bazajye batanga Bibiliya, dutangira ubusa. Noneho cya kivuzo cya Pastor Mpyisi kizahoraho. Nanjye wari ufite doubts yuko ndashobora kubikora, ubu ngubu ni njye uzaba champion wacyo. Reka ndekeraho mbashimira cyane urukundo mwerekanye muri kiriyo twagize iyi minsi yose. Iyo sare twahuragamo rebero ni sare nini cyane, ariko hafi buri mugoroba wasangaga yuzuye. Reba iyi hall nayo ntabwo ari ntoya, abantu barahagaze hanze. Urwo ni urukundo mwese mwerekana yuko twebwe yego yaratubyaye, ariko mwese ahangaha yari umubyeyi wanyu, sibyo? Reka mbashimire yuko mwaje kudufata umugongo, kandi turacyari kumwe. Muze Pastor Mpyisi aherekejwe neza cyane. N'ubu ngubu abantu barahanga imbere baza kubwiriza. Pastor Byiringiro yabivuze, nibo bantu bakuru ntawe ubasumba mu itorero ry'Abadiventisti muri East Africa and Central Africa. Icyo ni icyubahiro gikomeye cyane. Reka naka nkavuge, ndashaka gushimira umujyi, ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali n'ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo. Aho tugiye kugera usororo,
Pastor Mpyisi bamushize ahandi hari abanyakubahwa. Ahandi hari ba ministers na members of parliament. Na Pastor Mpyisi niho Leta yemeye kumushyira. Icyo kintu nkaba ngishimira Leta y'u Rwanda. Murakoze, Imana ibane namwe.